Reba hariya hejuru y'iyo tuwarete, si byo? Urabona ko hari ibyatsi. Wakomeza urabona aho ngaho hateye itiyo, si byo? Ubwo aho hateye itiyo bisobanuye ko ari ku cyobo swati cy'amazi cyangwa se fosse septique ya tuwarete. Reba noneho aho ngaho hari fosse septique nta katsi kajya kahamera. Reba n'urukuta rwaho ukuntu rwatangiye kugenda ruba. Wakomeza noneho waza hano hirya nanone ibyatsi bikongera bikamera. Bivuze ngo uravuga hehe? Ntago ari aho ngaho bakotiraga. Urabona ko reba rura rukuta rwahari rura rwa broxim. Reba ukuntu rwagiye ruribwa. Urabona ko rwagiye ruribwa ugereranyije n'aha ngaha handi rutariwe. Ubu iyo nicaye ndahitegereza nkavuga se ni gute hano hamera ibyatsi, si byo? Hano ntibihamere, hari ahakurya naho bikahamera. Ndanubundi ndi umuvumbuzi, ubundi se mbuze iki? Reba hano, uyu ni umuti nazanye tuvuye hari ahakurya. Reba ukuntu umaze kungana kandi buri munsi ndawusoroma ariko ndashaka ko tuno tuduhwa tuzuma nkabyazamo imbuto yo gutera ahandi hantu. Ubu ngubu ufasha ababyeyi bafite ibibazo by'ibibyimba byo muri matrice ibyo bita fibrome na miyome. Hari haruguru naho hari ibase harimo n'ikirahure arahapfundikiriyemo indi gahunda. Ubwo ni ibintu mba nakoze. Sasa rero iyi ni romare. Mu byatsi byose nari mfite nyiri kimihurura. Nyiri kimihurura nicyo cyarokotse. Nzajya mbikubwira byose wowe humura. Nzabikwigisha, nzabikubwira. Kuko ugomba kujya usigara aho ntari. Ni manzira iki turimo kuvugana? Izi rero ni imboga. Reba mu minsi mike amaze hano. Imboga kandi ubwo izo mboga ziteye ku isima. Numbaze uko mba nabigenje. Dore n'urundi ruboga. Umugore w'umusazi ariko usara akagwa ku ijambo. Narwo ni uruboga bita isaga. Nuko nta mwanya nyambona ngo nzifate nazo nziteke. Ariko urabona ko hariya tuba twakoze ifumbire ibishingwe ngenda bivangura. Iyo ahubwo sinzi ukuntu hano biba byagenze bakanzanira amasashe mu murima wanjye di. Ubundi ibibora n'ibitabora ntabwo njya mbivanga. Hepfo niho hari ibitabora, hano hakaba ibibora, nkahita nteramo imboga. Hanyuma akarabo kanjye kamaze kwera, kamaze kubyaramo zingahe zose. Amaze kuvukamo, ubu maze gushyingira harya niko babyita. Kandi nari nagize ubwoba ko ubwo katari mu ibumba wenda bitazakunda. Ariko ubu nzagira amahirwe wenda mbone uburyo bwo kugashyira mu ibumba. Pasike plastike nayo si nziza, niyo usutsemo amazi aho wapfumuye ahita yigenda, ariko iyo ari ibumba aguma anyengereramo. Ariko Imana ishimwe dore ntibikabuza gukura. Akaharya bakita ngo iki? Numenye izina ryako utubwire. Ndimo ndabwira abadukurikiye kubaganya. Hano ku idirishya haba hari ubukorikori bwinshi, ngaho ibipesu, ngaho udupfukamunwa, ngaho uducupa twashizemo umuti w'imibu, ngaho ibishishwa by'amagi. Nicyiza ko wikanga. Ahantu hose mpa nimba ndi gukora risaci ndareba ibintu kure cyaramera ibyatsi haranibihamere. Il y a quelque chose qui est fort possible.
Sasa, turabakunda.